Nibyo byabaye noneho yabagemuriye ibyitayeho rwose pe iriya donc ni dotation iri bien M. Ventura yafatiye intwaro nyinshi. yafatiye nyinshi ni irandi kuvuga ngo ni dotation iri bien donc Aya. biriya byo yafatiye byo byonyine byarwanya FARDC wenda nk'ibyumweru bibiri badakoze ku bigega byabo bya M. Ventura nabonye kuriya muntu ari uyoboye uriya rugamba maze yari afitanye akantu na M. Ventura kugira ngo abibagemurire Turabasuhuje kandi twongeye kubaha ikaze. Mwe mwahisemo gukurikira ibiganiro bya Anda TV Rwanda. Uru ni urubuga rubagezaho amakuru yo mu karere u Rwanda ruherereyemo, by'umwihariko muri aka karere k'ibiyaga bigari, twibanda cyane mu burasirazuba bwa Congo, ahakomeje kuvugwa intambara ikomeye hagati y'umutwe wa M23 uhanganye n'igisirikare cya leta ya Congo FARDC n'abagifasha muri iyi ntambara, barimo ingabo za SADC, barimo ingabo z'u Burundi, umutwe wa Wazalendo n'umutwe wa FDL, cyo kimwe n'abacancuro b'abazungu. Turashimira abakomeje kudutera inkunga, tunasaba abatarabikora kubikora kugira ngo turusheho kwagura ibikorwa byacu byibanda ku kubashakira amakuru yo mu karere, twibanda cyane muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Nk'uko nari nabikubwiye, inkunga yanyu ikaba ari ingenzi cyane mu rwego rwo kurushaho kubaha amakuru anoze kandi y'ukuri. Ku bashaka kutwegera cyangwa se kudutera iyo nkunga, yatwandikira kuri nimero ya WhatsApp twashize ku rubuga rwacu. Turashimira kandi abakoze subscriber mwamaze kwinjira mu muryango wa Anda TV Rwanda. Ubu tumaze kugera ku bihumbi hafi 300. Turasaba abatarinjira mu muryango wacu kubikora mu minsi mike, tukazaba twishimira miliyoni imwe, kuko nitwe ba mbere twagabye amashami ya kuko nitwe ba mbere twagabye amashami ku isoko y'amakuru tubagezaho. Dushimira cyane imboni zacu ziri muri Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Epfo. Niba warakoze subscriber, bikorwa inshuro imwe gusa. Muri aya makuru tugiye kubagezaho rero, ntago ndi njyenyine hano muri studio, ahubwo ndi kumwe n'imboni yacu musanzwe mumenyereye. Uyu ni Clever Bemba uherereye muri teritwari ya Masisi ho mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Bwana Clever Bemba, muraho mwiriwe. Mwiriwe. Murakomeye. Mukomeye. Mumeze gute, mwiriwe gute muri teritwari ya Masisi? Twiriwe neza, ni nk'ibisanzwe n'ibya bindi. Ni ya miripuko ni za mbunda ziba zizuhuha M23 ihanganye na koalisi. Nutyo. Yego, ariko Bwana Clever Bemba, tutaraninjira mu kiganiro cyacu neza. Hari update turi kugenda tubona yuko mu mujyi wa Kanyabayonga ibintu bimeze nabi. Ngira kare wari watubwiye ko intare za Sarambwe izakoze ikimeze nka repli strategique, zisubira inyuma gato ziva mu mujyi, ariko amakuru ari kutugeraho ubungubu ngo intare za Sarambwe zimeze nabi rwose, izongeye kwataka FARDC ku buryo bukomeye cyane, ku buryo mu mujyi wa Kanyabayonga hari kuvuga isasu. Okay, ni by'ukuri muri Kanyabayonga intare za Sarambwe zari zavuyemo, ntabwo navuga nayo niba ari repli strategique, sinzi ko nazo twasigira force armes de repli strategique. Ubundi hari icyo twita repli strategique, yandi tumenyereye ya FARDC igiye kumara imyaka itatu. Yo n'ubundi ariko hakaba n'indi repli strategique isanzwe, ariko iyo ngiyo ntigitinda wakoze iyo repli ahita agaruka. Ubundi FARDC we nyita ngo ni arume de force arume de repli strategique, niko nge nayo. M23 intare za Sarambwe zo navuga ngo zakore repli strategique, nubwo wenda nayo yabayo, ariko zo zakoze iyo repli kuko zabonaga ko bagiye kuzigabaho ibitero kandi bishobora kubera mu mujyi wa Kanyabayonga arimwo zari ziri, zivamo kugira ngo ziproteje abaturage, ntabwo zavuyemo ngo zirirute cyangwa iki, zo zavuyemo kugira ngo zibone uko zihangana na FARDC na koalisiyo. Kugira abaturage batabigwamo. Ariko intare za Sarambwe n'ubundi zabihoreye, baraza barasa mu misozi bari barimo, bamaze kurasa mu misozi bari barimo, intare za Sarambwe zisa naho zishatse kuba zingira ngo zibasige mu gakwe kamwe ariyo Kanyabayonga. FARDC na coalition na SADC n'abarundi abo bose bari kumwe nabo ni benshi, ngende nabo mbita ni macanga, urabizi iyo macanga yose iza gusigara muri Kanyabayonga. Babonye yuko bashobora gusigara muri Kanyabayonga M23 ziri kubahera, bashakisha inzira n'ubundi yo kwerekera Kayina, barongera barahunga berekera mu nzira za Kayina. Noneho ukuntu nabo batagira n'ubwenge, hahandi bari kwerekera za Kayina batangira gutera amakompora berekeza muri za Kirumba. Hari ahantu hari hari inkambi irimo abaturage bamwe barahunze bavuye Kanyabayonga,
bombe iragenda ijya kugwa hafi ya za Kirumba. Kirumba. Kirumba, aho ngaho hari akavirage kamwe ntabwo nkibuka n'izina ryako. Iragenda igwamo yica abaturage babiri, umugore umwe n'umwana n'ababrese nabo manza bamaze kuba babiri, isenya n'inzu. Ariko iterwa na FRDC kugira ngo yereke amahanga yuko M23 iri kubombarda muri kimwaturage. Donc none ubwo nyuma yaho intare za Sarambwe zavuye mu mujyi wa Kanyabayonga kugira ngo abaturage kugira ngo imirwano itahabera harimo abaturage bakaba babigwamo, ubwo urumva zavuyemo FARDC iwuzamo, nyuma yaho abaturage bavuye mu mujyi zahise zongera zirataka. Zahise zongera zirataka zimaze kwa nako FARDC na koalisiyo batakaye mu Ventura, hahandi yari yamaze kubahereza umwitangirizwa niko nabyita. Ibyo ni ukuvuga ko bari bageze mu mujyi bashaka no kuwurenga ngo bakurikire intare za Sarambwe aho zari zashinze ama defense. Intare za Sarambwe nazo ziravuga ati aka gasuzuguro ntidushobora kukihanganira, zo zideborda none nk'umujyi zibasa nkaho zibasizemo hagati, bavuyemo birukanka mabwa rwose, ibibunda binini, amasasu, ibintu bikomeye bari bafite, kuko ariko bari baje mu ntama modoka. Ibyo bari bafite bikomeye, ibibunda bisaba kugira ngo bikorere, babitaye umwe ngumwe byinshi cyane mu Ventura yamaze kubifata. Ubu intare za Sarambwe zasubiye mu mujyi wa Kanyabayonga nizo zikiwugenzura. Zanawurenze plus de 2 km uvuye mu mujyi wa Kanyabayonga, zibakurikiye kwa kundi zibashoreye. Noneho bo kugira ngo bikure mu kimwaro batangira gutera amabombe ahantu hatari n'imirwano kugira ngo berekane yuko M23 ari gutera amabombe mu baturage. Ubwo tuwo mujyi bavugaga bafashe ko narebaga ku binyamakuru byo muri Congo ngo M23 ngo yakubiswe nabi cyane, twayirukanye Kanyabayonga ngo tunayirenza plus de 15 km y'umujyi wa Kanyabayonga. Ubwo ibyo byishimo byabo byamaze amasaha angahe? Nta na 15 km bajye bareka kubeshya. Oya, kuko urumva amakuru yatangiye kumenyekana ngira ngo nimugoroba ko FARDC yinjiye muri Kanyabayonga. Wewe wamaje kudusobanura impamvu M23 yavuye muri Kanyabayonga ariko FARDC n'ubundi yari irimo, ubwo yaba yamazemo amasaha angahe? Ni ukuvuga ngo kuva nimugoroba kugeza nko mu masaha atatu, saa tatu z'amanywa, saa yine, uri kumva ko yaba ifitemo nk'amasaha 8 cyangwa amasaha 10 yonyine. Yonyine. Ariko ubwo Bwana Clever, hari ibintu tujya dukunda kuvugaho wenda abantu ntibabyumve neza, ariko kuri iyi nshuro nanone bisa nk'ibyigaragaza. Twakunze kuvuga ko hari uburyo intare za Sarambwe zigira gutya, zigafata agace cyane cyane nk'umujyi, noneho zikamera nk'izisubiye inyuma, ariko ubwo hakaba harimo nk'icyo nyine cyo kuvuga ngo zitarwanira mu iyo santere abaturage bakaba bahagwa. Ariko nanone twakunze gukomoza ku kuba M23 ibishaka kugira ngo FARDC yinjiremo aho mwako gace yari kwiye ku bwinshi, izana ibitwaro ibone ukuntu none iza kubataka ibifate yaba gusa. Aho si byo byabaye no muri Kanyabayonga? Nibyo byabaye, noneho yabagemuriye ibyitayeho rwose pe, iriya donc ni dotation iri bien. M23 yafatiye intwaro nyinshi, ni irandi kwa ngo ni dotation iri bien, donc biriya byo yafatiye byo byonyine byarwanya FARDC na nk'ibyumweru bibiri badakoze ku bigega byabo bya M23. Zimwe umwe mu bwoko bw'intwaro M23 bafatiye Kanyabayonga hari ubwo babashije kumenya. Bafashe niba ari amamorutiye sa katereve, amamorutiye 60, bafata za mashini gani, bafata amarapigi, bafata tweruvo, bafata nabonaga n'ibindi binini cyane, sinzi ukuntu bimeze. Bimeze nk'ibiti bifite amaguru, nabibonaga kuri umuntu yabifotoye yabinyeretse, nkabona n'ibindi bagiye barunda ahantu bimwe bimeze nk'ingeri z'ibiti bitari ku maguru, nabonaga byinshi n'ibibokse, hari ibyo nabonaga wenda nkabona nari nzizi, izo mbunda narazibonaga, izo nkabona ntabizi rwose. Noneho rya jambo intare za Sarambwe zakunze kuvuga ngo abatera bayo ngo bimena ngo ni FARDC rikomeje rwose kuba impamo. ariko nanjye hari icyo nabonye. Nabonye kuri umuntu wari uyoboye ruriya rugamba maze yari afitanye akantu na M23 kugira ngo abibagemurire.
kuko Oya, waba uri umusirikare ngo uti ibintu bingana kuriya rwose ngo uri umusirikare. Oya pa, ubwo nyine babonye intare zigiye ngo turahafashe tuzikubise inshuro, reka tuze tuhesitara intwaro zikomeye ntizizagaruke kuhafata. Kumbe ntibazi ko ari umutego wo gutera inkunga intare za Sarambwe kuri iyo gahunda igendanye n'ibikoresho bya gisirikare. None urumva batahasize byinshi. bahasize byinshi, hari n'abapfuyemo, hari n'abakomeretse. Ahubwo se ukivuga gutyo, wari umaze kutubwira intwaro y'umuventura yahafatiye, kugeza ubu nturamenya bira zaba zavuyemo iyo mirwano? Naherutse nko mu masaha saba bari kumbwira ngo bamaze kubona ngo imirambo igera muri 13 Ya FARDC. ya FARDC. Bambwira ko hari n'abandi bajyanye bagera nko muri 7 bari bakomeretse, babagejeje ku bitaro bya Kaina, nabo baza gupfa. Nabo ngabo ariko ruya rugamba ukuntu ko abaturage uwo tunavuganaga nawe yabimbwiraga, navuze ati nanjye ubwanjye mfashe abanyeshuri bo twiganye mu ishuri tukarupanga FARDC rwose twayirukaho. Utabusya mu ivomera wa mugabo we, ibyo ni iby'abasirikare, twe turi abasivile nta wamenya. Ariko noneho tukiva hano duhe, mbere yuko tuva Kanyabayonga, Bwana Clever Bemba wari utubwiye ngo M23 yarenze n'umujyi, yarenze nk'ibirometero bingahe? Kuko mbere yari mu mujyi, none ubu ngubu urumva yaharenze. Enda ku makuru naba mfite ishobora kurenga kuba yavuye hariya muri centre ya Kanyabayonga igakora plus de 5 km uri kwerekera mu nzira zijya Kaina. Kuri uriya muhanda ni kuri route numero 2. Ubu se kugeza ubu imirwano irakomeza M23 iracyabakurikirana cyangwa yafungiye aho ngaho, iravuga ati n'ubutaha Ikigaragara ni ntimuzongere? uko amakuru yo mfite kugeza magingo ya ko ikibakurikiranye Ubwo imirwano iracyakomeje? iracyakomeje. Ni nk'uko wajya kumva umugoroba cyangwa mu kajoro kumva ngo Kaina tombe. FARDC se iracyari kwiruka cyangwa yageze aho yihagarara, iravuga ati ntidukomeze kwiruka, reka dufungire aha duhangane nabo batatugeze Kaina? Bo bariruka abafite ka resistance bagakomeza gusheringa bari kwenda bagaporoteje abandi, ariko kuko abenshi baba bafitemo n'udusaza tw'imyaka twa tundi turi muri 3e age, twe nitwo dusaza bakunda kugira cyane. Ugasanga abandi b'abazalendo nk'abo kwa Gido no kwa Kabido no kwa Mayani nabo bagiye kugira ka resistance, ariko nabo bakaba bameze nk'abari guproteja kugira ngo baba ba FARDC yo muri 3e age barebe ukuntu uko bakwiruka. Ubwo kugeza ubu M23 iracyabakurikirana, byumvikane ko imirwano ikirimo. Iracyarimo ariko nayo impamvu itabirukankaho cyane yaba ari ubundi Ariko ifite byumvikane ko ubu ntabwo ikiri mu mujyi, ahubwo M23 yabarengeje umujyi, ubwo iri mu nkengero z'umujyi. iri mu nkengero z'umujyi ya ariko yareze Kanyabayonga n'ubundi iri kubirukansa. Ariko nabo Bwana barakirukanka, buretse ko ntabwo wa mugari nari n'abasirikare nabo, uko umuntu yabivuga nabo n'abasirikare barirukanka, ariko bakagera abandi basigara babafungiye bari kurasa. N'ubundi babona bene wabo bamaze kwegera nko muri 3 km bakongera bakarasa bagacunga babandi bamaze kugera nko muri 3 km bagatekera bagenzi babo bakaba babashakira n'utuzi two kunywa, ariko inzira ari uyo kugenda tu, inzira ari uyo gukomeza bari kwerekera bashobora kuba bari kwerekera n'i Kinshasa, bashobora kuzagira n'i Kinshasa. Uyu nguyu si Kabundi waba wari waje wa mupfumu we, wenda ibyo yamuraguriye bikaba byari byanyuzemo, kuko bahamaze amasaha 8. Ahubwo nkavuga ati imiti se yongeye irapfa ya Kabundi, kuko FARDC urumva yahamaze igihe gito irongeye ikurwamo, n'ubu ngubu bayirengeje umujyi. Kandi ubushize uratubwiye ko Kabundi yaje noneho ari kumwe n'umupfumu kugira ngo amuragurire uburyo yabona intsinzi muri Kanyabayonga. Ubwo iyo ntsinzi y'amasaha 8 bamaze muri Kanyabayonga, wendanye niko nanabyita, nubwo M23 bavuze ko yari yahavuye mu buryo buri strategique bwo kurengera abaturage, iyi intsinzi ya FARDC y'amasaha 8 muri Kanyabayonga nyuma igakurwamo, aho ntabwo yaba ari ya miti y'aba mupfumu wa Kabundi, Bwana Kabundi. Bo ikigaragara ni uko ku makuru n'ubundi nari nabonye mbere ngo kugira ngo binjire muriya ngo uwo mupfumu niwe wabanje abanziriza ngo afite escortage iruti ya Gisegeti, baramanza araza ngo amanza yatera imiti muri Kanyabayonga, ababwira ko nibatita condition ari direct bakagera Goma.
yampaye ko bagomba guhita bakubitana Rutshuro ntuzi akaba abaye champion kabundi Kabundi. Ariko ya ngo uwo mupfumu n'ubundi ngo bari bamusasiye ngo n'ibikwembe ngo byo yanyuragaho n'ubundi nyuma yaho FARDC yinjiye muri Kanyabayonga ati rwose imiti yawe irakora imiti yawe irakora rwose ariko none ubu ngubu ngo nimutica amakondisiyo none ubu barazibandwa berekeza he ubu ngubu Kabundi ashobora kumuhereza andi makondisiyo n'ubundi n'uwo mupfumu wabo nibinanirana baramwica bariya ntabwo bajya bagira umukino ubwo nawe arahita ababwira ati rero umwishe kondisiyo niyo mpamvu y'umuventura yongeye kubashushurika ikawubambura ikaba yanabarengeje umutwe ahubwo ya mupfumu nawe aransekeje neza neza rwose bwana Clever Bemba rero tukiri kare wari watubwiye ko Mventura yakoze repli strategique isubira inyuma kugira itarwanira mu mujyi wa Kanyabayonga mu rwego rwo guproteja abaturage nyuma yaho bavuyemo rero yagarutse ifata umujyi wa Kanyabayonga ariko tukiri kuri iyo ngingo y'abaturage muri iki gihe wenda hari ikibazo nifuje kukubaza bwana Clever Bemba gikomeje no kuntera amatsiko ubundi twaje tubona Mventura y'ikiza komunote zaho ngaho muri Kongo y'abarucuruza amasisi n'ahandi hagiye hatandukanye hari harimo ingengabitekerezo bashyizwemo n'ubutegetsi bwa Kinshasa ko umutwe wa 23 atari abanyekongo umutwe wa 23 ngo ari abanyamahanga ariko nyuma M23 ko yakomeje kugera mu ibyo bice abaturage bagiye bayiyumvamo mu buryo bugiye butandukanye kugeza ubu ngubu ubundi M23 wibanye ite nabo baturage mbere bari bafite imyumvire bashyizwemo yuko ari umutwe ngo w'abateroriste ndetse w'abanyamahanga ariko ubu ngubu ikaba igiye kuhamara hafi imyaka itatu niko navuga kuko nibwo yatangije imirwano ubu baturage mu by'ukuri babana gute na M23 wawe ubona umubano wabo uhagaze ute mu by'ukuri bo abaturage bo iyo batari babona M23 biyumvisha ko ari abantu babi abicanyi bafite imirizo bameze ukuntu donc utapfa kumenya uko mbese ni nk'ibintu by'utavuga ngo ni abantu ariko igihe cyose wabonye bahita babona ari abasore beza bakabona ni abasore bafite umutima ni abasore bafasha bigatuma batangira kubiyumvamo noneho bwa bwa bari bafite n'ukuntu bagiye binjizwamo ibitekerezo na leta ya Kongo bikagenda bibavamo noneho burya umuntu ni mugari kandi umuntu burya ni ibikorwa ibikorwa bya M23 nibyo bituma n'abaturage babiyumvamo ku buryo ubwabo bumva yuko rwose nta bandi babayobora nta bandi babacungira umutekano buretse M23 ariko ku bijyanye n'ibikorwa byabo ariko iyo uvuze ibikorwa ubwo ni nk'ibihe bikorwa byiza abaturage bituma batangira kwiyumvamo M23 kuruta uko byari bimeze mu bihe byashize reka mvuge wenda icya mbere uko M23 ifite abatekinisiye bize ikiganga irabagendana ni ukuvuga ngo umuturage uhuye n'ikibazo direct icyo bamukorera ni ukumukora ubutabazi bw'ibanze bakamuvura ibinaniranye bakamufasha kuba yagera ku bitaro icyo kintu barakikundira ikindi cya kabiri hari ibikorwa byinshi byagiye byangizwa na Wazalendo na leta ya Kongo harimo gusahura ibitaro harimo gusenya amashuri harimo gutera amabombe ku nzu z'abaturage hari Akanyabayonga M23 yarabikoze hari amabombe yaraguye mu mazu y'abaturage M23 agenda ikora ku kofi yayo iragenda igura amabati irazisanira abaturage ibyo ni ibindi bikorwa by'urukundo kandi bameze nk'ari abakuru wa ruje kandi ubwo navuga ngo ni M23 n'abasirikare nubwo ari abarevolutionnaire bagomba guhindura amatwara n'amateka ariko noneho ni n'abakuru wa ruje urumva barafasha hakaza ikindi cyihuse gituma bakundira bayikundira M23 wakwitandukaniro na Wazalendo iyo Wazalendo na FARDC bagiye kwiba ahantu bagiye gupiya aba mbere baza kuba kurwanira abaturage no kugira ngo bagaruze ibyabo ni M23 ikindi none hari imisoro yishyuzwaga abaturage yitwa za rara salama indengera buzima taxe pour la securite aho M23 yageze ibyo byose yagize ute yabikuyeho hari amataxe yasumasa amara amasarongo just amasarongo yagombaga kujya gukorwa mu mago y'abantu niba nitwa colonel Clever Bemba ntuye hani burungu ni ukuvuga ngo niba ndi niyo naba ndibunagana umuryango wanjye ahuri
bazajya bajya gukora salon ngo kuza kumpingira, kuko ariko Yego. kwa Colonel Clever bazaza kumpingira batitwaje ngo ndi burungu, wa wundi utazaza kumpingira no kuntemera kunyasiriza inkwi bazamufata bamuca amafaranga y'umurengera. Ni ugomba kubera kuri koloneli gusa w'igisirikare cyangwa cya FARDC cyangwa se muri za Nyatura, abaturage bakajya baza kuguhingira ku gahato. Wi ku gahato yampaye wakwibeshya ntuze babandi bitwa bazarenda umwanze kujya gukora sarongo kwa fande, buri muntu ni 100 dollars amadorari 100 n'ihene, ibyo byose mu 23 yagiye yarabiciye. Ubwo ni ubucakara yaciye rwose. Urumva ni nk'urugero ngiye kuguhereza wenda runafatika. Abantu bazi Nyamitabo hari umujenerali witwa Jenerali Rugayi David, afite inka, afite ibikuyu, ariko buri kwa gatanu abafite abantu bagira nko mu 100 bagomba gutema mu kuza gutema mu gikuyu igihe cya sarongo ni kuwa mbere jwi. Niba agiye guhinga ibirayi agomba guhinga ari uko ba bantu bagera mu 100 bagomba kuza kumuhingira, bagomba kuza kwikorera imbuto. Niba ari ibishyimbo ni gutyo, kuza kwikorera imishingiriro, kuza gukorera n'abagore bo bakaza, wakwibeshya ngo nuze ore kwako. Ubu M23 ibyo yarabiciye, yarabiciye. Niba ari ukuba waruziko kubaka defense ya M23 communication M23 irabyikorera. Mbere se FARDC n'abaturage yabikoreshaga, yasabaga abaturage kubikora ku gahato. Ku gahato n'igiti cyinshi ahubwo. Ngo kugira bacukuye imyobo yabo yo kurwaniramo. Yo kurwaniramo. Niyo mpamvu burya, reka nkubwire. Bo babahaga pla gusa yuko bari buyicukure. Nta nubwo babahaga pla, abashefu. Niba ari shefu notable runaka yazanaga n'abantu be, yamara kuzana n'abantu be bakabereka ngo muracukura hano, bo bagacukura. Uri kumva yuko wa muturage yabaga zingo communication yabo inyuze hano, hano niho hari niba ari umwobo, hano niho hari akayira kujya kubatera, urumva biroroshye. Ariko ya muventuru wayo iragenda bo bakicukurira bakabikora muri technique zabo. Ariko abo baturage baragowe iyo misoro iri force, izo bariyeri zibaca imisoro igiye itandukanye, kubasahurira inka, kubica, hakazaho n'ubwo bucakara ngo bwo kujya guhingira koroneri wa FARDC cyangwa abanyatura, noneho hakiyongeraho n'ubwo bucakara bwo gucukura amatranse y'abasirikare barwaniramo bakabikoresha abaturage ku ngufu. Wi n'ibivera, kubaka ibivera, buri mugabo akagenda muri defense agiye kubaka akajyana n'igiti n'isuka n'umugozi wo guha, noneho wabihambira nabi ibyo bizu byabo, ya migozi wajyanye bakayiguhambiza bakaguhereza icyo bita ibidukikije. Ntibabahe n'amazi yo kunywa se ngo banywa cyangwa ngo babagurire n'agasurura. Ayiga data we. Niko uri kubivuga nkumva ngize agahinda koko. Ubu abaturage rero mu bite mu ventu yigenzura ubwo bucakara. Ntabwo urumva ko hari itandukaniro rikomeye. Noneho ba baturage bafite ya ideoloji n'ubundi, uri kwiyumva uko bari bamenyereye ya mirimo y'agahato, bari bamenyereye amataxe illegal de taxes illego, ntabwo bakiri kuzitanga. Ariko hari n'ikindi njya numva ngo ubu ngubu mu duce mu venturi igenzura ushobora kugenda amasaha yose ushaka nijoro wagenda, ngo kandi ngo kera hakiri za wazalendo cyangwa se za Nyatura na Marimaye na FARDC ntabwo byabagaho. Ubwo ushobora kugenda muri eneo za M23 uko ushatse haba na nijoro. None se amakuru ngiye kuguha ni njyewe, aho ndi hagiye kuzurwa nande. Burungu nzi ko igenzurwa na M23 wa nihuri. Injya kuri Petit Masisi nkajya igicanga. Nshaka nagerayo nabona umuntu urangurira akabyeri, nuko gahenze we kukigondera nini, ewe birahenze. Aba nakabonye uri kumva ko njye wenda kukigondera bingoye, nshaka navayo saa 5 za nijoro ngataha. Ariko ubwo ni hagati aho ugenda uhura na patrouille z'abarwanyi ba M23 baba bacunga umutekano. Ye turahura, bamara kureba ati we ni nani, mimi ni rahiye, unatoka wapi, nkabasobanurira endereya nkendereya. Nta byangombwa bakubaza kugira barebe ko utari umucengezi. Bo hari aho byangombwa bakabikubaza, ariko noneho kuko dufite ikibazo cyo kubona urubura amakarte directeur, aho bakubajije hajya wowe uruwi burungu kwandi, ukababwira wamara kubabwira ati runaka wose uramuzi muraturanya, sawa, ntabwo habura mu mwana uvuka ngaho ngaho
bahita bavuga ati runo ni runaka uhita wigendera. Ariko rukomoje ku icyo kintu ngira ngo hari indi propaganda yakundaga gucengezwa n'ubutegetsi bwa Kongo ibushira mu baturage baho ngaho iwanyu n'ahandi hagiye hatandukanye mu bice byo muri Kongo, bavuga ko ngo ababateye ari abanyamahanga, kenshi bakunda kuvuga ngo ni Abanyarwanda, ubundi ngo ni Uganda. Ariko ukabwira uti Hello? Sinahi wanyu mubona Hello? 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 Wii Hello, nyumbise cyangwa ntabwo nyumbise neza? Ntabwo nakumvise, rezo yari ipfuye aha. Nari nkubajije icyo kintu warukomojeho, nabonye ko n'umutindi kintu ubutegetsi bwa Kongo bwari bwarakoze mu gushyira mu baturage kugira ngo n'ibintu bimwe ntari zasirambwe, harimo kubabwira ngo ni bariya ni Abanyarwanda baduteye, bariya ni Abagande baduteye. Ariko warukomoje kuri iryo jambo umbwira yuko iyo uhuye na patrouille y'abarwanyi ba Mventura barakubaza ngo we ni nani, mimi ni raia, ngo uri uwa hehe, ngo bakamenya neza aho uturuka. Ni ukuvuga ko ubungubu mu barwanyi ba Mventura mubona aho ngaho muri Burungu n'ahandi hagiye hatandukanye, mubonamo abana bavukiye aho ngaho i Masisi, cyangwa mubona ari amasura mashya gusa y'abanyamahanga mu butegetsi bwa Kongo bubivuga? Ni abana ba hano gusa pe. Naba hano gusa, uretse wenda ko uri ukumva ko Masisi niho navuga ngo ni nini na Rucuro ni nini. Hari igihe usanga mu mwana wo muri Rucuro ugasangamo umwana w'Imasisi, n'ubundi wenda avuka muri za Gatoyi cyangwa avuka muri za Bibwe, wowe hano ni Burungu. Ariko ukajya gusa ugasanga nawe undi wo muri Rucuro afite umuryango uri hano za Burungu, ugasanga wenda n'uhani Burungu nawe yibereye za Bunagana. Aho ubundi bo ni abana bacu pe, yewe we murababona mukabona na abana mwabyirukanye. Twaniganye bamwe twanarwanaga. Ariko ni bya bindi bya cyana nyine, kubera ko n'ubundi hari nabusangamo ari abaho ngaho, ariko afite na mukuru we uri mu Wazalendo cyangwa uri muri FARDC. Ni ukuvuga ngo akaba ari uwaho Masisi cyangwa Rutsuru wari muri Mventura, ariko abavandimwe be bibereye muri Wazalendo n'abandi muri FARDC. Ubwo se biterwa n'iki? Ni imyumvire ya buri muntu ku giti cye igiye itandukanye kugera no mu muryango. Mbo urabizi ko ushobora kubyara umwana umwe akaba umujura, undi akaba umupadiri, undi akaba umucuruzi, bose nubwo bonsi bere rimwe, ariko ntabwo ibitekerezo aba ari bimwe. Ni ukuvuga ngo bariya bajya mu Wazalendo wenda baba bafite inyungu runaka, ugasanga n'ugiye muri Mventura nawe wenda akunze umuryango, we yumvishe ibitekerezo byo kubaka umuryango, ugasanga wagiye muri FARDC ariyo, ariko anazi yuko umuryango we urengana, ariko avuga ati igihe runaka nshobora kuzaza n'ubundi nkajya kwifatanya n'abandi. Kujya muri FARDC ngira ngo ntacyo bitwaye, kuko ni igisirikare cy'igihugu kandi abenegihugu bose baba bagomba kukijyamo, kandi benshi ubwo bagiyeyo na mbere, ahubwo wenda ubu sinzi uko baba babyitwaramo bahanganye na bene wabo. Bo barahangana, kuko n'ubundi njyewe ibyo nari nshatse kugira ngo mitukubwire aho ngaho, Mventura ni abakongomani, FARDC ni abakongomani, Wazalendo ni abakongomani, kereka bariya Barundi na bariya Basadeke bazanye, ariko FARDC, Mventura, Wazalendo ni ibintu bitatu, bariya bose ni abakongomani. Iyo mu Mventura wapfuye haba hapfuye umukongomani, iyo Muzalendo apfuye haba hapfuye umukongomani, iyo mu FARDC apfuye haba hapfuye umukongomani. Ni ukuvuga ngo yapfuye abo batatu, igihugu cyacu kiba kibuze abakongomani batatu. Ariko yapfuyemo wenda nk'uriya Murundi ntacyo biba bimariye, kuko nta n'uwamuzanye. Iyo yapfuyemo uriya Musadeke ntacyo biba bimbwiye. Iyo yapfuyemo n'uriya Munisco, numvishe Kanyabayonga ngo ejo bundi hari nabo n'aba Munisco nabo barashwe na FARDC ngo zanze kubahereza ngo imbunda ngo barwane, FARDC irabarasa da. Ariko ubundi ukivuga ko aba bacancu b'abanyamahanga barimo Abarundi na Basadeke baje kurwanya intare za Sarambwe, ubundi mwebwe nk'abanyekongo mufata ute iki gikorwa cy'ubutegetsi bwanyu ngo cyangwa se ubwa Tshisekedi perezida wanyu kuzana abacancuro kugira barwanya abandi banyekongo, mwebwe mugifata gute?
umugabo ngo arigira ngo yakwibura agapfa. Ni ukuvuga ngo perezida we wenyine yabonye ko nta bushobozi afite nk'umukongomani, ko n'abakongomani nta bushobozi bafite bwo kurwana n'abandi bakongomani, ashakisha abanyamahanga ngo bazarwanye abakongomani. Ni ukuvuga ngo we wenyine nta cyizere yigirira no kumva yuko hari imbaraga zafite ziri mu bakongomani, we imbaraga yumva ko ziri mu mahanga. Ni ukuvuga ngo yakoze igikorwa cy'ububwa buvanzemo n'ubugoryi, ariko nta kundi byagenda mba ngo ibitekerezo bye niho byamujyanye ngo akiri yake. Ni nk'uburozi, ni nk'uburozi njyo bazimu yake. Gukomeza ni ukuvuga ngo ibyo bintu yakoze nta muntu bimushimira, yaba nabo bicarana rwose. Ndabyibuka ari igihe nuza uriya wo babana, uriya babana wari puri nani directeur de cabinet we nani Vital Kamerhe yigeze kwa kwegura ku butegetsi ava muri Assemblée Nationale, yari perezida wa Assemblée Nationale, aregura ngo nuko ngo Kabila ngo yohereje ngo abanyarwanda ngo baze guhiga FDLR, ngo na Museveni yohereza ngo baze guhiga FNL, niba ni n'u Burundi ngo bwohereza ande, ngo none ngo yabikoze ngo atamubwiye, ngo none ngo areguye aregura igihe cya Kabila. Uri kumva ko bariya wenda dufate kuba bari baje guhiga imitwe yabo iri hanze igihugu igomba kubatera, none se Abarundi ariko usibye no kuvuga ngo iyo mitwe igamije gutera ibyo bihugu isanzwe inahungabanya umutekano w'abanyekunga, ahubwo ukibaza impamvu mugabo biba byamurakaje kandi ari ibiha umutekano abanyekunga. Ariko bari baje guhiga imitwe no gucyura abo barwanyi bari mu gihugu cya Kongo batari abakongomani. Noneho ibaze Gisegeti ku bwenge buke afashe ngo azanye abanyamahanga ngo baze guhiga abakongomani mu gihugu cyabo. Ariko ubwo ndumva rero hano nakubaza akabazo, ubwo ari Kabila, Joseph Kabila na Tshisekedi, ubundi ubona wabagereranya ute? Ewe we icyo kibazo kirakomeye. Yego, nzi ko bose bafite amakosa bagiye bakora ku gihe cy'ubutegetsi bwabo, ubu turabona Tshisekedi, ariko ibibi burya birarutana. Nuza Gisegeti kugira ngo ajye ku butegetsi ntiyigeze abona n'amajwi 2%, ahubwo Monsieur Fayulu, Martin Fayulu urebye niwe wari usa naho yabaye perezida. Ariko Kabila aramubwira ati wemeye kuzagendera ku byo nzajya nkubwira? Fayulu ati shangiye ntabwo naba mbaye perezida w'igihugu ngo nzagendere ngo ku mategeko yawe. Ati ngukuyeho ntabwo kibaye perezida. Aragenda abwira Gisegeti ngumva peti ngo wemeye ko ibyo nzajya nkubwira ari byo uzajya ugenderaho? Ati ndabyemeye vie. Uri kumva ko kugeza magingo aya ibyo Gisegeti agenderaho, urareba abazarendu bari bariho mbere nibyo yagendeyeho, urareba ariko ntabwo bari bakiswe bazarendu, yabashakira irindi zina. None se wambwira ngo icyo yahinduye ni ikihe? Ntacyo. None ushaka kuvuga ko kuva tera za nyitura za Mayimayi FDLR bari basanzwe bafatanya n'igisirikare cya Kongo mu kurwanya imitwe y'abarwandofone cyane cyane M23? None se sinigeze no kubigaragaza mu kiganiro ndabivuga, aho biriya bitwa bahabarugira bavugaga izo bita ba izo bita za nyatura integre nigeze kubikoramo ikiganiro. Urakoze cyane rero Bwana Clever Bemba, ariko turashimira abakomeje kudutera inkunga, tunasaba abatarabikora kubikora kugira ngo turusheho kwagura ibikorwa byacu byibanda ku kubashakira amakuru yo mu karere. Aha tukibanda cyane n'ubundi ku makuru y'imirwano na politiki na diplomasi cyane cyane muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yego. Kubashaka nako cyangwa se kubashaka kudutera iyo nkunga, batwandikira kuri nimero yacu ya WhatsApp twashize ku rubuga rwacu. Ariko nanone tugashimira abakoze subscribe, mwamaze kwinjira mu muryango wa Under TV Rwanda, ubu tumaze kwagura ibikorwa byacu cyangwa se tukaba tumaze kugera hafi ku 300,000. Turasaba abatarinjira mu muryango wa Under TV kubikora mu minsi mike, tukazaba twishimira miliyoni imwe kuko nitwe ba mbere twagabye amashami ku isoko y'amakuru tubagezaho. Dushimira cyane imboni zacu ziri muri Kivu y'Amajyaruguru, harimo nawe Clever Bemba, mukagira n'izindi ziri muri Kivu y'Amajyepfo. Niba warakoze subscriber bikorwa inshuro imwe gusa. Urakoze rero Bwana Clever. Yego yego.
urakomeza kudukurikiranira amakuru cyane cyane kuri update z'imirwano zikomeje kubera aho ngaho muri Kivu y'Amajyaruguru. Urumva ko muri Kanyabayonga bitoroshye. Yego yego. Ubwo n'ahandi yaba muri Masisi na za Sake hashobora kuba hari andi makuru. Ubwo reka ducunguze uburyo umwete noneho ubashe kubona andi makuru, ubwo turaza kongera mu kindi kiganiro gikurikiye. Yego yego, asante sana. Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha kandi ikomeze kukurinda harimo na za bombardement avec les affaires de Seigneur mvuga. Ngaho ugire ibihe byiza. Sa Imana iwahe umugisha.